Salut mes amis, bye ikaze mu kiganiro cyacu uyu munsi, nizere ko mumeze neza, nizere ko ibintu birimo kugenda neza. Uwo nkurikiranye rero ikintu cya mbere nakubwira, ndagushishikariza cyane cyane mbanza ukaraba intoki n'amazi meza, ibintu byose birushijeho kugenda neza. So rero ni byiza cyane ko twese dufatanya, twese tugafatira hamwe, tukirinda icyorezo, dukurikiza inama duhabwa, kandi natwe ni byiza iyo dushyizemo uruhare rwacu, tugacamo uruhare rwacu mu nama twahawe, ibintu bikarushaho kugenda neza. Tuguma mu ngo zacu, twirinda gukora ingendo zidafite akamaro, nabwo zidafite akamaro, keretse ugiye nko kwivuza, guhaha icyo uri burya n'umuryango wawe, cyangwa se ibindi bintu ubona ko utakoze wapfa mu by'ukuri. Ariko mu by'ukuri niba ngo gusurana, kujya kureba umuntu, ibyo ntabwo ari ibintu bikenewe muri iki gihe. Ahubwo twa dushishikarizwa gukora, guhora mu rugo, kandi ntiwumve ko nta muntu wasuhuje, wumve ngo niba wenyine mu nzu ngo birahagije, ngo ntagomba kujya karaba intoki nawe. Niyo waba uba mu nzu wenyine, niyo waba byabimeze gute, menya ko nawe hari uwundi muntu wakoze ku kintu nawe uze gukoraho. Gishobora kuba atari ikintu umuntu yaguhaye, ariko hari ikintu cyo kiri ahantu umuntu yakozeho akayisigaho, nawe ubwawe ukaza kujya kuyikoraho. So rero karaba intoki n'amazi meza kugira ngo bishobore kugenda neza, kandi muri iki gihe twahawe kingana n'ibyumweru bibiri kugira ngo mu by'ukuri bizashire, biri kugenda bigabanuka kujya mu mubare wiyongere. Rero tugomba gukurikirana kandi tukamakinga shuwa ko inama duhabwa tugenda tuzikurikiza, kandi dushyiramo uruhare rwacu, kandi tubikoze nzi neza ko ari ibintu byiza cyane. So uyu munsi rero nateguye ikiganiro cyiza cyane kivuga ibyiza byo kuryama umuntu yambaye ubusa. Mbanje kuguha ikaze rero wowe nkurikiranye, wowe muntu mushyashya, ndakusaba kukana subscribe kugira ngo umwe mu banyamuryango ugize Amahumbezi TV, kandi ibyo ni ibintu byiza cyane. N'umwe mu banyamuryango nukanda subscribe aho hasi hawe ko nanditse subscribe, uyikande kandi uyikande, ndagushimiye cyane. So rero amavideo yose azajya akurikirana, azajya akurikiraho cyangwa se ibintu byose azadushishaho bijya bita kugeraho neza nta kibazo, kandi bizaba byiza cyane. Ku muntu wese udukurikirana nawe ndagushimiye cyane, kimwe n'amakomenti yanyuma mwaduhaye, ibintu byose mba mwifuza kumenya, kandi niba twagusubije ni byiza cyane ko wandika comment, tukamenya niba koko wasubijwe, kandi twumva ko niba wasubijwe neza. Tuba dushaka ko niba ufite ikintu kindi ushaka kumenya cyangwa se ikintu wabajije, niba cyasubijwe tumenye neza, niba cyasubijwe neza cyangwa se ikindi kibazo ufite nanone, nawe niba wabonye video ntugende gutyo gusa, ushobora gushaka kuganda share cyangwa se comment, byose biba bikenewe. Ku bantu rero bajya gukanda amakomenti bakagira isoni kuho haza amazina yabo, nakubwira ko nta soni ugomba kugira. Komenti rero siremewe, yaba ari mbi cyangwa nziza, uko wabonye ikintu cyose ugomba gupfa kuba ugiye ufite ikintu wakoze, mu by'ukuri wowe andika hasi kugira ngo tubone ukuntu ibintu wabibonye, video ukuntu wabibonye, ibintu bishobora kugenda neza. Ndagushimiye rero. Ngarutse ku kiganiro cyacu uyu munsi kuri video yacu uyu munsi, njye kubwira ibyiza byo kuba umuntu yarayambaye ubusa. Hari abantu benshi bumva batabikora, kumva ari kwitinya, kumva se naryama ameze gute. Abantu benshi rero bagura amapinjama cyangwa se amarobe de nuit, ariko mu by'ukuri bakayambara. Abenshi usanga umubare mwinshi bayambara nimugoroba, ariko bajya kujya mu buriri mo imbere mu gitanda, mu by'ukuri bakayakuramo. Yaba araranye n'umuntu cyangwa se araye wenyine, biba byiza cyane burya iyo ukuyemo ukarara wambaye ubusa. Ubusa mvuga se ukarara wambaye ikariso cyangwa se tutiye gusa, byose wakuyemo ikariso, nta kintu na kimwe kiri ku mubiri wawe, nta kintu na kimwe wambaye. So rero njye kubwira ibyiza byabyo rero kugira ngo uzabikore, burya umuntu ubikora atandukanye n'utabikora. Abantu benshi ntabwo babyitaho rero, ariko mu by'ukuri mu buryo bw'umubiri cyangwa se mu buryo bw'imikorere y'umubiri wacu, ni ibintu usanga bitandukanye. Umuntu ubikora n'utabikora ni abantu babiri, ibyo baba bafite ibintu batandukaniyeho byinshi, ngiye kubwira. So rero ikintu cya mbere nakubwira, kurya kurara wambaye ubusa bigabanya stress, kuko burya umubiri utekereza neza, umubiri ibintu byose biba biri kugenda neza, kandi uzasanga burya mu by'ukuri stress burya hari stress zigufasha mu mubiri. Ntago nta muntu wundi utagira stress ngo totally nta stress agira. Burya stress zifasha mu mubiri, iyo umuntu afite stress bimufasha gutekereza cyane, kandi bigatuma hari ikintu ageraho, kubera za stress afite zatuma hari ikintu abasha kurwanya. Rero stress zirenze izo stress mvuga ni zikabije, ntabwo umuntu abura stress, ariko stress zikabije birakurinda. Stress zikabije kurara utambaye cyangwa se kurara wambaye ubusa bikunda stress zikabije. Ikintu cyo nakubwira cyiza cyo kurara wambaye ubusa, burya usinzira neza.
burya umuntu waraye yambaye ubusa yumva asinziriye uzayibona bitandukanye uyu munsi unara wambaye ejo utambaye uzumva ari byinshi bitandukanye kuko burya bwa bushyuhe umuntu yumva yanyindi bubangamiye akumva byanze ntabwo ari ikintu cyiza so rero iyo wabiraye wambaye ubusa ibintu byose bimeze neza kandi ugasanga umubiri wasinziriye neza waruhutse umubiri wawe byose uri kugenda neza ikintu cyane nakubwira rero cyiza cyo kurara wambaye ubusa utekereza neza burya umubiri wawe burya hari byinshi umubiri nanone ninjoro urakora hari n'abazi ko umubiri niba wasinze iyo wasinziriye ntabwo wapfuye ahubwo umubiri wawe nanone hari byinshi ugenda ukora kandi ugatekereza neza mu by'ukuri ko nta kintu na kimwe cyo kiri kububangamira kurara wambaye ubusa rero ni ikintu cyiza cyane kinshi nanone nakubwira rero mu byiza byo kurara umuntu burya yambaye ubusa ni imikurire y'umubiri harimo n'igitsina nk'uko ubugabo rero nk'uko twagiye tubibona abagarabwo benshi usanga nibaranye box mufashe biratuma cyane sina cyo kidakura ku ngano ku rugero byagakwiye gukura aho ugasanga cyangwa se cyarigondetse ariko mu by'ukuri y'umuntu araye yambaye ubusa y'umuntu araye yirekuye hose yumva ko nta kintu kiri kumufata mu mubiri we bituma umubiri wukura neza kandi ku rugero rukwiriye ikindi cyane nakubwira rero mu bijyanye n'ibyo ngibyo gukorera wambaye ubusa burya bituma amaraso atembera neza mu mubiri hari abantu usanga batanga imyenda ugasanga hari imyenda imufashe ugasanga sinzi yaba tuvuge niba n'umugore ushobora n'umugabo wawe cyangwa se wumva mutakora imibonano y'ibitsina ambura ntabwo burya umubiri ukore ko ngo wambuye cyangwa se ngo bimerezwe oya ambura urare wambaye kugira ngo amaraso mu mubiri wawe amenshe gutembera neza burya amaraso hari ahantu adatembera bitewe n'imyenda wambaye hari abantu bambaye imyenda ugasanga amaraso hari ahantu atari kugira neza cyangwa se niyo hajya gusanga ntabwo ari gutembera neza ariko burya iyo uraye wambuye byose wakuyemo bituma amaraso atembera fureshi mu mubiri wawe rero kuri urara wambuye ni ikintu cyiza cyane kandi mugomba kumenya ibintu ngiye kugenda nkubwira nkwibutse ko n'ahandi hantu babikura kandi ntuzongera kubyigira ahubwo hari ibintu ugomba kumenya mu buzima bwawe nk'umuntu nta n'ahantu uzahurira nabyo ariko mu gihe wabonye amahirwe yo kumenya nk'iyi video ni byiza ko ugenda umenya utuntu ibintu tugenda tukubwira kuko biba byiza cyane iyo ubimenye mu buzima burya ukamenya ikintu kigufitiye akamaro ku mubiri wawe ndetse n'ibindi byinshi byawe bitandukanye biragufasha cyane ikindi kintu nanone nakubwira rero cyiza mu bijyanye no kurara wambaye ubusa burya kurara wambaye ubusa birinda umubyibuho ukabije burya hari biterwa no kuba burya amaraso yadatembera neza mu mubiri cyangwa se hari ibindi bintu bitari gukorwa neza mu mubiri byagakozwe mu iryo joro hari ukuntu ibintu biza ku rugero rutari kuzaho ugasanga umuntu yabyibushye cyane cyangwa se bya byo wariye ntibikore neza mu mubiri kandi bidakora neza mu mubiri urasanga wasinye yihangana udashaka rero ku bantu bifuza kuba babyibuha neza ku rugero wifuza neza kandi ku bintu biri fureshi nagushishikariza kurara wambaye ubusa kugira ngo umubiri wawe ubashe gukora neza kandi ibyo nabyo wariye bitembere neza byose byikore bive no mu mubiri nyine bigere ahantu hose amaraso atembereza umubiri wawe ugende neza nkuko uri kumva ko ni ibintu byiza cyane kurara wambaye ubusa ikindi kintu nakubwira rero mu bijyanye no kuburya no kurara wambaye ubusa bituma ahanini aho ni ku bantu bashakanye bituma wiyumvanamo neza kuko burya hari uduce dutuma umuntu n'uwo bari kumwe biyumvanamo kandi bagakora n'urukundo rukazamuka bitewe n'uko bari kumwe bijyanye imibereho biri gukora nawe so rero biba byiza cyane burya iyo uranye n'umuntu mwashakanye biba byiza cyane iyo mwambuye imibereho bakoranaho mushobora no kuba mutari gukora igikorwa cy'imibonano y'ibitsina ariko mu by'ukuri niba imibereho iri gukoranaho burya ni ikintu cyiza cyane burya biratuma hari ukuntu urukundo ruzamuka benshi ntabwo babizi ariko bimenye ko hari ukuntu urukundo rugenda ruzamuka bitewe n'ukuntu imibereho iri kugenda ikoranaho ahantu hose hakoranaho nta kibazo aho nta kintu kimwe wambaye navunze ngo ntabwo ndikubwira ngo uzarare wambaye ikariso gusanga ubwo ni ubusa oya ubusa nuko nta kintu kimwe wambaye ku mubiri wawe wambaye nk'uko wavutse so ikindi kintu nakubwira mu bijyanye no kurara wambaye ubusa buriya bituma abagabo bagira intanga nzima abagabo hari ukuntu usanga bafite intanga zidakora neza ugasanga ashaka nk'umwana cyangwa utera inda ariko ntibikunze ariko burya mu by'ukuri iyo umugabo akenshi muri we yaba ari gukora igikorwa cy'imibonano y'ibitsina cyangwa se atari bugikore akarara yambuye ubusa bituma intanga ziba nzima kandi zigafata neza nk'uko bijyanye n'ibyo byose nyine byo kuba amaraso atembera neza mu mubiri iyo amaraso atembera neza mu mubiri n'imikorere y'umubiri wawe nyine iba myiza ndetse niba uturutsemo bikaba byiza kandi bikaba bizima rero intanga nazo ziba mu mugabo zituma ziba neza cyane burya nabyo kurara wambaye ubusa birabifasha cyane ikindi nawe nakubwira rero kurara wambaye ubusa burya bikurinda gusaza imburagihe kuko imikorere y'umubiri wawe niba umubiri wawe ukora neza burya
birakurinda cyane gusaza imburagihe ukasanga umuntu yazimye nkanyarika nakiri umwana oya burya biba byiza cyane burya iyo urara wambaye ubusa ntago usaza imburagihe ikindi cyane nakubwira rero akenshi mu kudakumenya ibindi kugenda babwira ni ibintu ugomba kumenya kuri wowe nta hantu uzabyigira nta kintu uzamenya ahubwo ni ubumenyi ugenda ufata bitewe n'uko bahuye nabwo nka gutya ukabumenya ikindi cyane nakubwira kurara wambaye ubusa bitera kwirirwa na kanyamuneza waraye neza prisco uribwirirwe neza ni ibintu byumvikana cyane niba waraye ukora neza umuntu wawe ukoze neza watekereje neza stress nyinshi nagiye nkubwira zagabanutse nk'uko nakubwiye stress burya ziba nziza cyane ariko zitarengeje kuko burya stress zigufasha kuba ufite kwishakira igisubizo muri wowe ukumva ushaka igisubizo cy'ikibazo ufite ukumva hari ikintu nyine ugomba kugeraho bitewe na ya stress ufite rero stress iyo mvuga ko biko bigabanya stress ni za stress nkeya bigabanya ntago ari zose bikuraho ariko bigabanya stress nkeya rero iyo stress zagabanutse umubiri wawe ukagenda neza ibintu byose ukagenda neza wirirwa neza cyane ibintu ukagishobora kugenda neza ikindi cyane nakubwira rero burya kuryama wambaye ubusa bizana ubukire iyo mvuze ubukire nite wumva ngo amafaranga ngo iki oya ni process zayo zo kugera ku bukire ntiwumve rero ko ngo nubura rwamba usanga ubukire buzaza ntanu uzabukura mu gihe utakoze ariko mu by'ukuri ibi ngibi bijyanye no kuba wifitiye icyizere wiyizera muri wewe wikunze hari abantu benshi usanga yitinya kuba se umubiri wanjye yajya kuryama ajya kwiba muri miliwari akumva ni ibintu bibangamiye akumva ni utari kumva neza yakireba akumva ni ibintu muri we akumva ari ishishe kandi nta muntu uri kumubona ariko akumva bimuteye isoni ariko mu by'ukuri umaze kumenyera ikintu cyo kuryama wambaye ubusa umenya ko uririreba ku mubiri wakumva urawukunze ukumva urikunze ukumva ni uri umuntu w'umunyembaraga ukumva uri umuntu ufite ubushobozi ukumva uri umuntu washobora ikintu icyo ari cyo cyose ukumva nyine uri umuntu wakora business ikagenda kandi cyangwa se wakora n'ikintu abantu bakakuyoboka kuko wakunze umubiri wawe wawunyura uri mwiza wakura n'abantu rero kurara wambaye ubusa birafasha cyane kuko n'ahandi hantu abantu benshi nta munsi uzabona wambaye ubusa igihe kirekire keretse nyine icyo gihe uryamye niho uzabona nyine wambaye ubusa uzakunda umubiri wawe bituma urushaho nawe ubwawe kwikunda wumve ko uri umuntu ushoboye kandi uri umuntu ufite imbaraga bitume umubiri wawe urushaho kugenda neza so rero ibi ngibi bizakuzana n'ubukire kuko urumva uzabasha gukora neza kuko wikunze usuko ufite ubushobozi hari n'ibyo usanga tuvuga urugero acuza afite nka business cyangwa se afite nk'ibindi bintu bituma abantu bamuyoboka cyangwa se akurura abantu ariko ugasanga ko nta cyizere yifitiye aravuga ati mana yanjye ubuse ninde nkurikira ubuse barambona bamenemeze gutya ati nteye gutya bimeze gutya na gutya ariko mu by'ukuri niba urara wambaye ubusa umubiri wawe umaze kumenya umaze kubona ko uri umuntu nta kintu utwaye kuri wowe umaze kubona ko uri umuntu uremwe neza umaze kubona ko ari umuntu nyine ushoboye tu urumva ko uzabikunda cyane bizashobora kugenda bibaho neza rero ibintu nagutegure ni ibyiza byo kuba umuntu yarara yambaye ubusa burya biba byiza cyane ntuzabona abantu bose bagura imyenda yo kurarana ugire ngo niko bose ngo bayirarana ushobora kubyibaza icyo kintu ariko mu by'ukuri umenye ko bayambara ku mugoroba kugira ngo ajya kwinjira mu mashuka mu buriri akayambura kuko niho umubiri wawe ukora neza ninjoro naho umubiri wawe ukora kandi biba byiza cyane iyo uretse umubiri wawe ugakora neza kuko yarara wambaye ubusa rero ni byiza cyane kandi ni ikintu ngomba kwitondera mwese kandi mbibutsa nk'abanyarwanda abanyamuryango cyangwa se abanyamuryango bacu nanone ba Mbest TV cyane cyane ukaraba amazi meza ndetse n'isabune irimo alcohol kandi ibintu bishobora kugenda neza kandi mukurikiza n'inama zose tugiye duhabwa mu mwanya w'ibyumweru bibiri kugira ngo bishobore kugenda neza ku muntu wamaze kunkurikirana mwumvise ko mu by'ukuri kurara wambaye ubusa ni ikintu cyiza cyane kandi ugomba kwitondera kandi ukagikora niba hari ikibazo cyangwa se icyerekezo ufite wifuza kutugezaho cyangwa se hari ikindi tutasobanukiwe komenti hasi kugira ngo nze kugusubiza icyo wifuza kumbaza bye ndabakunda cyane nawe utaha.